Alexander the Great. Numwe mu babanje kuba abajenerali badasanzwe ndetse nyuma za kuba umwami. Abo umwami waje kubaka izina ridasanzwe ku isi, abantu baza kumukunda bitangaje. Uyu ni umwe mu bagabo babayeho kera cyane, bavuga ko yaba yaravutse mu kwezi kwa karindwi mu mwaka wa 356 mbere ya Yesu, avukira muri Pera. Uyu mugabo akaba ndetse na nyuma yaraje gupfa mu kwezi kwa gatandatu mu mwaka wa 323. Aha ni imbere ya Yesu yapfire muri Babiloni. Impamvu wumvishe ibyo navuze imibare yari hejuru, uyu munsi noneho wakumvije yapfiriye bikaba biri hasi. Nuko mbere ya Yesu muri iki gihe babaraga bava hejuru bamanuka. Uyu mugabo akagira umugore bitaga Ruzana. Ruzana ndetse amazina nyakuri bakundaga kumwita Yuzuye, akitwa Alexander wa gatatu wa Makedonon. Akagira umwana bakamwita Alexander wa gatanu wa Makedoni. Uyu mugabo yagiraga ubwenegihugu bw'Ubugereki ndetse n'ubwa Makedonia. Akagira umubyeyi akitwa Filipo wa kabiri wa Makedonia Olympias. Uyu mugabo mpamvu mwabwiyeho rero, uyu ni umwe mu bagabo babayeho bibitangaza. Abo umwami waje gufata uduce dutandukanye yigarura ndetse uduce tw'uburasirazuba bwa Mediterania, Egypt nahagerayo ndetse afata n'uburasirazuba bwo hagati bw'igice cya Aziya, bikose agenda bwigarurira. Impamvu mukubwiyeho uyu mugabo nubwo ari igitangaza, hari isomo amwigiraho. Uyu mugabo agiye gupfa nibwo yaje guhamagara abajenerali be bamurindaga. Uyu mugabo yari umwami. Mu gupfa kwe yasize ibyifuzo bitatu. Icya mbere yabwiye abajenerali be, arababwira ati icyifuzo cya mbere ni uko byibuze umunsi bazaba bari kumushyinguraho abadogiteri aribo bazatwara isanduka ye arimo yapfuye. Icya kabiri arababwira ati muzafata ubutunzi bwanje mu gihe muzaba muntwaye kunshingura kumva, maze mugende mubujugunye mu mihanda. Icya gatatu arababwira ati muzasige ibiganza byanjye, ndavuga intoki, zigende zigaragara ku buryo aho muzamugiye kunshingura buri muntu wese azaba abasha kuba yabona ibiganza byanjye n'intoki. Abajenerali be baratunguwe cyane baramubaza impamvu uyu mugabo yaba yababwiye amagambo ameze atya. Alexander arabasubiza ati ndifuza ko abadogiteri bazatwara imva yanjye kugira ngo byerekane ko abadogiteri ba mbere muri iyi si nabo bananiwe kugira ngo bankure muri urupfu nzaba nagezemo. Kumvura bizaba byananiranye, nicyo nzaba nshaka kwerekana. Arongera arababwira ati ndifuza ko ibiganza byanjye bizaba bigenda bigaragarira buri umwe wese abone ko nanone twavutse ntacyo tuzanye muri iyi si, ndetse tugomba no kuva muri iyi si ntacyo tuzanye. Kuko iki giciro cyari kiri muri izo ntoki n'igiciro cyari gikomeye cyane, ikintu cy'igiciro cyari kiri muri uwo muntu n'igihe nicyo cyahindutse. Bivuze ngo ufite igihe ibintu birashoboka, ariko igihe cyakurenganye bya bintu byose biba byahindutse. Umugabo arongera ababwira ati impamvu nshaka ko ubutunzi bwanjye mu gihe muzaba munjyanye kunshingura mu nzira nshaka ko muzabushyiramo ni ukugira ngo byibuze abantu bose babone ko ubutunzi busigara ku isi nyamara umuntu ruhe itagihari. Bivuze ngo ibyo dutunze ku isi bizasigara ku isi twe tubisige. Niyo mpamvu nari ngiye kukubwira, naje nkubwira inkuru y'uyu mugabo Alexander the Great. Ni umwe mu bantu babayeho ba mbere ku isi bibitangaza muri iki gihe. Yari afite ubutunzi bwinshi, yarafashe uduce twinshi abasigira amagambo ameze atya. Nizere ko n'ayo magambo nawe ugize ikintu gusigira.
kuvugisha ukuri kuko bikurimo atari uko abantu bagukeneye ukuri ahubwo ari uko bikurimo ubwo nibyo bita ubunyangamugayo ukumenya ubwenge burya abantu bakwizereramo bakakwizera cyane iyo uri gutsinda rero nawe ukeneye kugira ngo wizerere ubwawe kuko umuntu uzaba uri guhomba nta uzakwizera ihangane ibintu uri gucamo nibyo rimwe na rimwe hari igihe uca mu bintu bibi kugira ngo ukomere ube n'umuntu udasanzwe Ntuzigera umenya ukuntu ukomeye kugeza umunsi gukomera ariyo mahirwe yanyu muzaba usigaranye nibwo uzahita umenya ko gukomera kwawe kurenze jya umenya ubwenge Tumenye byibuze uburyo cy'abantu bibagirwa abantu bapfuye byihuse wahita uhagarika kurwa uberaho gukurura abandi bantu ndetse no kugira ngo bemeze abantu bibagirwa abantu bapfuye byoroshye by'umenya ubwenge buri ibitambo biza mbere ndetse yo gutera imbere mbere na mbere ugomba gutanga ibyo bitambo rero ni ukwitanga by'umenya ubwenge Buriya buri mwarimu wese aba yarahozeho yarabayeho umunyeshuri rimwe kandi buri muntu wese wigeze kuba yagera ahantu hejuru aba yarigeze kuba yatangiraho buri muntu utsindaho aba yarigeze gutsindwaho rimwe akamenya ukuntu bimera ibyo umenya ubwenge rero ibyo urimo ntabwo ari bwo bwa mbere Gabo zici igihingwa mukumera igihingwa kiramera kititaye kuri ayo mazi mabi ahubwo kigakuramo by'ibigitunga bituma kimera rero na magambo mabi ntagatuma uhagarika gahunda zawe ujye umenya ubwenge usanga abantu benshi bagira ubuntu nta mafaranga bafite ugasanga abanyabwenge benshi ntabwo bize cyane nibwo ndari ugasanga n'abantu bagira impuhwe nyinshi usanga ari no bakunda kubabazwa bikunda kubaho abantu benshi bazifuza kugutaba nyamara batazi kuri urubuto ujye umenya ubwenge ujye wibuka yuko ubuzima buhora buguhereza amahirwe ya kabiri ayo mahirwe ya kabiri akaba yitwa ejo Ujye uhora wishimye imbere y'abantu batagukunda ibyo bintu birababaza shaho bibabaza abanzi bawe ujye umenya ubwenge unisekere buri munsi utangiranye neza uri guseka nubundi urangizanye no guseka ujye useka nta cyakubuza kwishima umunsi umuntu azakubwira ko udashoboye azavugisha ukuri umunsi nawe uzabyizera kuko ibyo akubwiye ari ukuri
nugira umwunganizi utagufasha utagushyigikira mu bintu kuri bwawe uwo muntu azakutuma wumva uri wenyine kuruta uko ubwawe waba uri wenyine Zigira twifuza ibintu byinshi ku isi ariko byibuze nibyo ubonye ugomba kubishimira ujye umenya ubwenge Nubundi kwirwa uburana n'abo bantu batajya bemera ukuri bisa nk'aba ariko guta igihe cyawe ntukajye uburana n'abantu batajya bemera ukuri Kwangirwa yego ni waka serivisi ukangirwa riga bizakubabaza nibyo ariko nanone gutinya kwangirwa byo bizakugira paralize ujye umenya ubwenge Hari ubwoko bw'abantu ugomba kwirinda mu buzima bwawe n'ubwoko bw'abantu kwe kugira abantu bakune bagucineje mu byukora abugomba kujya kure yabo ariko nanone hari abantu ugomba kugira mu buzima bwawe umva abo bantu abantu bakurinda inshuti zifuza kutuma wumera neza inshuti zikora buri kimwe cyose zikagushyigikira izo nshuti ugomba kuba zifite mu buzima ugomba kuzigumana ugomba kugumana umuntu ukubwira buri kimwe cyose ukubwira amabanga ahambaye kubwira inzozi ze abo bantu ugomba gukomeza kubizereramo ukaba agaciro cyane inshuti y'inyangamugayo ntizave mu buzima bwawe kuko n'ubundi intego y'ubushuti ni kwa kuri gushaririye kuruta ikinyoma kiryohereye buri munsi uzakomeza izo nshuti uzigumireho kuko icyo nicyo gihe cya nyacyo ukeneye umuntu ugushyigikira nanone inshuti zigutera akanyabugabo ka motivasiyo iyo nshuti ikubwira ngo urashoboye komerezaho iyo nshuti ntukayireke ndetse n'inshuti gusetsa iyo ni inshuti nanone ukwiye kugumana iyi gufasha kongera iminsi yo kubaho ntukayireke